neze kandi ndakunezere mukunzi wa Irasoza TV abantu mukunda kutugaragariza ko muri kumwe natwe reka nongere mbahe ikaze kandi mbashimire kuko mwahisemo neza gukurikirana iyi chaîne nziza ya Irasoza TV amahoro y'Imana abane namwe mugisha w'Imana ube ku buzima bwanyu muri kumwe na Prophète Rukundo Emmanuel turashima Imana kuko turi bazima turashima Imana kuko tugeze iki gihe tugihumeka ibyaduhigaga byari byinshi ariko Imana yagiye ibana natwe reka ubwire ngo nuhumure woshora kuri mu gihe cy'akaga cyangwa ukomere wowe uri mu bihe bigiye bitandukanye biruhije umutima wawe ariko nkwibutsa ko mu ijuru hari Imana turi mu gihe cyiza cy'amasengesho aryoshye byo gusibuza amariba cyangwa kubwira Imana ikongereka tugarukaho kubwira Imana ikongereka abana natwe cyane ko umuhanga wo kureba aho ibihe bigeze n'imisi ahigeze abantu benshi bamaze gusubira inyuma abantu benshi bamaze kureka Imana ariko ndagira ngo kangure nkubwire ngo burya wicogozwa n'ibihe cyangwa n'imisi mu ijuru hari Imana itabara abantu bayo wa wanyemerera tugasenga Imana twamara gusenga Imana bikaza kutworohera kugira ngo tujye mu kanya keza k'ubutumwa bw'uyu munsi wa none ntucikwe utega amatwi pe ushinga agatebe twicare tuganire uyu munsi turaganira kandi ndabizi neza Imana iraza gukora ibintu bikomeye Mana turagushimiye turaguhimbaje duha amahirwe duha promosiyo kugira ngo tuvuge gukomera kwawe tugize akanya keza k'umugisha turakwinginze kugira ngo ubane natwe aya magambo tujye gutambutsa agira agaciro ku muntu ugiye kuyumva kandi Uwiteka we umuntu wese udutega amatwi umuha umugisha kandi umutabare umuhindurire ibyo abona bikomeye ku buzima bwe Data usanzwe utwumva kandi uyobore amagambo yose agiye gukunyura hano tubisinze tubyizeye mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti Amen Mana ishimwe rero kandi ubuntu n'umwami wacu Yesu Kristo bukomeze bube hagati yanyu mwebwe muri mu bihugu bigiye bitandukanye kandi nkubwira ngo wahisemo neza guhitamo iyi televiziyo ukajya udukurikira ukajya ubana natwe hahantu uzahungukira ibintu bigiye bikomeye mbonera kubwira wowe utarakora subscribe burya baracikanwe kora subscribe na like na comment ujye utumenyesha kudukurikirana biradufasha burya mwe mutwandikira ku WhatsApp mwe burya mutwandikira kuri commentaire mukatubwira ko mwifuza kugira ngo dukomeze kubana namwe ni kimwe mu kimenyetso kigaragaza ko mudukunda ushobora kwibaza ngo uyu munsi wa none tugiye kuganira kuki tugiye kuganira ku buhanuzi bw'ibihe cyangwa ku misi y'ibihe ubuhanuzi bw'ibihe burabugabanyijemo parite enye cyangwa ibice bine by'ubuhanuzi bw'ibihe ubuhanuzi ni ukunda Imana cyangwa wemera ko Imana ivuga uze kunyemerera ntutambuke ntuze kugenda utabusangije inshuti zawe nk'abantu wa 30 cyangwa 40 ubamenyesha aho ibihe bigeze turabusanga muri Ezekiyeli igitanuzi cy'igitabo cy'umuhanuzi kwa Ezekiyeli ni umuhanuzi mukuru muri Bibiliya ariko uhanuye amagambo akomeye kandi asohora muri iki gihe tugiye turimo cya none niba ugize umugisha rero ukaba ugiye gukurikira aya magambo ndagushishikariza kugira ngo udutege amatwi ubundi turangiza turasenga kandi Imana irasibura iriba ryawe mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti amina nyemerera wumve icyo Imana itubwiye aya magambo niyo tugiye kuganiraho pe turayaganiraho turasobanuraho mbega turagerageza kuyavugaho kandi ndabizi neza ko Imana iza kudushyigikira nyemerera dusome mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti turayasanga muri Ezekiyeli n'igice cya gatanu turasoma ku murongo waho mwiza wa mbere turahera ku murongo wa mbere ntacyo bidutwaye turaza kugeza ku murongo mwiza wa munani haravuga ngo iyerekanisha umusatsi we ibyago bizaba muri Yerusalemu nuko rero umwana w'umuntu wishakire inkota ityaye imeze nk'icyuma cyogosha maze ugende uyinyuze ku mutwe wawe nuko mu bwanwa bwawe maze wishakire iminzani yo kupimisha ubone kugabanya umusatsi kimwe cya gatatu cyawo uzagitwikire mu murwa hagati igihe iminsi yo kugotwa izabirangiye kandi uzende kimwe cya gatatu cyawo uzagica kuguza inkota mu mpande zawo na kimwe cya gatatu cyawo uzakinyandagize mu muyaga kandi nzabekurikiza inkota uzakure muke upfunyike mu kinyita cy'umwambaro wawe kandi uzende muri wo ujugunye mu muriro hagati ugurumana niho umuriro uzaturuka ugere mu nzu
ya Israeli yose uko ni kumwami witeka avuga ati ngi Yerusalemu nashyize hagati y'amahanga n'umuhugu biyakikije ariko hagomeye amategeko yanjye hakurira ibibi kurusha abanyamahanga hagomera amateka yanjye kurusha ibihugu biyakikije kuko hakanye amategeko yanjye n'amateka yanjye ntibayagenderamo nicyo gituma umwami w'iteka avuga ati kuko muri nkubaganye kurusha abanyamahanga bakikije kandi mukaba mutagendeye mu mateka yanjye ntimukomeze n'amategeko yanjye cyangwa ngo mukurikize amategeko y'abanyamahanga bakikije nicyo gituma umwami w'iteka avuga ati dore njye ubwanjye ndakwibasiye kandi nzagusozaho ibihano ibihano abanyamahanga babireba Imana itugire neza cyane Imana idutabare aya magambo na magambo y'umuhanuzi witwa Ezekiel nituvuga Ezekiel turavuga n'umuhanuzi mukuru muri Bibiliya Imana yahamagaye mu gihe cye kandi muhamagara kugira ngo anurire umurwa wa Yerusalemu ndashaka kugira ngo mvugane nawe nshuti yanjye ijambo ry'Imana n'ukuri kandi iki ni gihe Kristo Imana irimo irabwira abantu ko bakwiriye kuba maso bakezwa bagatunganywa bakava mu bidafite umumaro tugeze mu minsi abantu ubutumwa bwiza batakibasha kumvira Uwiteka none ijambo ryatubwiye ngo kuko wanze kumvira Uwiteka ntunakurikize amategeko y'Uwiteka none Imana irakwibasiye niba ari ikintu nabonye giteye ubwoba kinababaje no kwibasirwa n'Uwiteka iyi Imana ikwibasiye hari iby'iguhombya kugira ngo wongere uyigarurire icyubahiro bisigaye bitangaje kuba muri iyi minsi abantu batakibasha kuba Imana nyamara iminsi twari dufite yari ingiye kuba Imana nshuti yanjye icyama mu rugendo rwawe mu buzima bwawe wowe ukagerageza kuba Imana kuko nugerageza kuba Imana Imana izakora ibirenze ibyo utekereza Imana itugire neza cyane none Ezekiel turamuvugaho ibintu byese kuri bitatu nubwo hari ibindi byinshi tugira tuvuga ariko tugiye kumuvugaho ibintu bitatu basi bikomeye yahanuye mu gihe cye Imana yari imubwiye nkwibutse ko tugiye kuganira ku buhanuzi butanu bw'ibimenyetso by'ibihe ibimenyetso by'ibihe cyangwa ibyo Imana igiye kongera gukora nyamara abantu bashatse bakongera bakezwa abantu bashatse bakongera bagashaka Imana bigishoboka mushatse mwakongera mukegera Imana bigishoboka ndi ijwi ry'urangurura mu butayu ndi ijwi ry'urangurura ngo mbwirize umuntu wese ko akwiriye kongera kwegera Imana kwa yire kongera gushakisha Imana umwete icyama babyeyi icyama bagabo icyama basore icyama umuntu wese uri kunega amatwi akongera akagarukira Imana igihe kigiye kuza dushakisha Uwiteka ariko bitagishobotse tujyamara igihe dufite cyo gukizwa ni none igihe dufite cyo kwegera Imana ni none tubivuze igihe kirekire abantu ntibashaka kubyumva abantu bashaka kubyakira ariko nyamara Kristo ari bugufiya none Bibiliya irabisobanuye ubu buhanuzi bwa Yerusalemu Ezekiel hanuraga ubundi mu bisanzwe Ezekiel ni umuhanuzi w'ibimenyetso ni umuhanuzi Imana yamuhamagaza cyangwa yamuhamagaraga kugira ngo ajye guhanura abantu cyangwa ajye kuvuga ibintu bigiye bitandukanye Imana yabanzaga kugira ngo imutangireho urugero kimwe rero mu kimenyetso cy'ibyamuhaye gira ngo ubwenge ajye guhandura Yerusalemu imvuga Yerusalemu ni igihugu cyose waba urimo ntumve ko ari muri Israel ndimo ndatangariza ahubwo ndavuga Yerusalemu mu gihugu urimo aho utuye umurwa utuyemo aho ngaho ukorera utuye mu kazi kawe nawe uri Yerusalemu Imana mugira ngo genda uhanurire Yerusalemu mu murwa uyu murwa uhanurire kandi ubabwire wamenyeshe ibyo ngiye gukora Imana yamubwira ngo genda ufate ubwanwa bwawe n'umusatsi wawe wogoshe kandi ushyire ku minzani ireshya kandi uko kogosha ukagashyira ku minzani ireshya karakomeye ariko Imana kuko ari urukundo ari imbabazi nyinshi iramubwira ati yewe Ezekiel nyemerera nkubwire icyo bisobanuye buri kimwe cya gatatu cyawo cy'uyu musatsi cya mbere kimwe cya gatatu uzagifate ugitwikire mu murwa ikindi kimwe cya gatatu ubwabyumvise uzagifate ukinyanyagize ugicaguza inkota ikindi kimwe cya gatatu cyo uzagifate nacyo ugihuwe ugitatanye ubwo nibaye kimwe cya gatatu bibaye bitatu bya kimwe cya gatatu ariko ngo ikindi kimwe cya gatatu cya kane cyoho uzagifate ugishyire mu kinyita cy'umwambaro wawe nubwo
tuza gukomeza kuvuga byinshi ariko reka mbaze nsobanure kuri bimwe bya gatatu. Kimwe cya gatatu cya mbere, Imana ambwiye ngo atwikire mu murwa. Imana ambwiye ngo ni abantu bagiye gupfa kandi bagiye kwicishwa ibyorezo, bagiye kwicishwa indwara z'ibyorezo. Reka mbabwire bene data, hagiye kuza indwara zirushijeho kuba nyinshi, hagiye kuza indwara zizananira abantu kuzivura, zijye kuza indwara zizananira abantu kuba zabonerwa umuti cyangwa urukingo. Ariko umuntu uzari uzabasha kugira ngo akire ibyo ni umuntu wizeye Kristo, ni umuntu wegereye Imana. Imana ishimwe cyane. Ezekiyeli rero Imana yamubwira ati noneho rero iki kindi kimwe cya gatatu nakubwiye ngo ugende ugihuwe gitatane, fata ugitatane n'abantu bagiye gutatana. Imana yamubwira ngo ikindi kimwe cya gatatu, kandi urebye n'ukuntu muri ino minsi abantu barimo baratatana, abantu bakuraga Imana barimo baratatana, abantu barimo barareka gukorera Imana, abantu barimo barareka kubaha Imana, abantu barimo barareka kubaha Imana. Ariko Uwiteka yabantumye ngo bene data nimube maso mukanguke, kuko ibyo ari ibimenyetso by'ibihe. Nagutumweho muri aya magambo yose tuvuga, ndaza kugukumbuza kubwira ijambo rikomeye ngo Imana ize kugushyira mu kinyita cy'umwambaro, Imana ize kukuhisha, Imana igushyire mu bwihisho ku buryo umugome atakubona, Imana iguhishe ku buryo n'uwavuze ngo azaguhitana atakubona mu izina rya Yesu. Haleluya, Imana ishimwe. Gatatu, Imana mbwira ngo ikindi kimwe cya gatatu nakubwiye ngo cyoho uzafata, wabyumvise ku y'umurongo mwiza wa kabiri, ngo kimwe cya gatatu cyo uzagitwikire mu murwa hagati igihe iminsi yo kugotwa izabirangiye, kandi uzende kimwe cya gatatu cyawo uyicagaguze inkota mu mpande zawo, na kimwe cya gatatu cyawo uzakinyangize mu muyaga, nanjye nzabikurikiza inkota. Imana irongera ambwira ngo nafate kimwe cya gatatu akinyangize mu murwa, ngo kandi bizaba bisobanuye ko ari ibyago, ari amakuba, ari ingorane zigiye gukomeza kwiyongera. Ariko Imana imuhesha ikindi kimwe cya gatatu kuvuga ngo icyo azagifate agishyire mu kinyita cy'umwambaro we. Ndashaka kugira ngo mvugane n'ubuzima bwawe. Aya magambo turimo turavuga ni amagambo akomeye, ariko icyari cyarateye Imana kubwira Ezekiyeli ayo magambo ni ibintu bibiri byari byarabaye bikomeye. Icya mbere ni ugusubira inyuma, ikindi cya gatatu ni ukwimura Imana, abantu bagafata amategeko y'Imana bakanga kuyubahiriza. Iyo urebye muri karitsiye aho ngaho utuye cyangwa wowe ubwawe ubona utari mu Imana, birantangaza. Ni ukuri bisigaye biteye ubwoba, abantu bimuye Imana ku kigero gikomeye, abantu ntibashaka kumva Imana, ibyaha bikomeje kwiyongera, ubugome bukomeje kuba bwinshi, abarozi bakomeje kuroga. Reka mburire wowe utarakizwa, reka mburire wowe utarizera Kristo, reka mburire wowe ukimara kumva ubutumwa, uhawe amahirwe yo kugira ngo wikosore, ukimara kumvira ijwi rikuburira. Iri ni ijwi ry'Imana rivugana n'ubuzima bwawe. Haleluya, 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 haleluya. Kindi kintu gikomeye Imana yamubwiye ngo kimwe cya gatatu cyo akindi uzagifate cyoho ugishyire mu kinyita cy'umwambaro wawe. Aka kantu k'ikinyita ndashaka kukavugaho mu bintu mu buryo bugeze kuri bune. Icya mbere, iki kinyita Imana igiye kugushyiramo, icya mbere harimo uburinzi. Nari mpanuye ngo Imana igushyire mu kinyita, ndahanuye muri kano kanya Imana igushyire mu kinyita. Muri iyi minsi igoye, muri iyi minsi iruhije, muri iyi minsi abantu bafite akajagari, bafite gusubira inyuma, Imana iguhishe. Imana iguhishe abagome bifuza kugira ngo bakwice bakurangize. Imana iguhishe kandi niguhisha, inahisha inyenyeri yawe Satani ku buryo atayimenya. Iyi minsi turimo, iki gihe turimo, iki gihe duhakasemo, Imana igushyire mu kinyita. Ubundi kinyita bisobanuye ubwihisho. Papa, mushiki wanjye, Imana iguhishe. Muri iki gihe amarozi ari kugenda yiyongera, muri iki gihe ubugome bukomeje kuba bwinshi, muri iki gihe abantu bakomeje kureka Imana, muri iki gihe iby'Imana bitagifite agaciro bitewe n'abantu basubiye inyuma bakayireka, ndaguhanuriye Imana we iguhishe. Imana iguhishe, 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 iguhishe. Imana iguhishe
imbaraga zirimo zirakora zinaniza bera. Imana iguhishe imyuka irimo irakamura abagenzi. Imana iguhishe imbaraga zatikamira inyenyeri yawe. Imana iguhishe imbaraga yose yarwanya iterambere ryawe. Imana iguhishe abagome n'abagambanyi muri iki gihe. Imana iguhishe indiriganya n'incakura. Imana iguhishe ingetura n'imburuburu. Imana iguhishe muri iki gihe. Imana iguhishe ijambo ryatubwiye amakuru aryoshye cyane ngo ufate kimwe cya gatatu, haleluya, ugishyire mu binyita by'umwambaro wawe. Ijambo rya mbere ryateye Imana kubwira Ezekiyeli, ndashaka kubabwira, ni ikintu cya mbere cyitwa kwimura Imana. Kwimura Imana ni ukuba waramenye Imana, warangiza ugasenga ibigirwamana. Ni ukuba warigeze kwizera Kristo, warangiza ukajya mu bidafite umumaro, warangiza ukareka ibyo Imana yari yarakubujije. Ikindi cya gatatu gikomeye ni ukuba Imana ikimara kubabwira Ezekiyeli ngo agende ahanurire uyu murwa wa Yerusalemu, ni uko abantu mu buzima bwabo bari baribagiwe, bari baribagiwe iby'Imana yabakoreye, imirimo y'Imana bantu bagendanye nayo, abantu bagerageza kwibagirwa. Uzi ko abantu bibagiwe bakibagirwa no ku kigero cy'inzara bari kubise. Abantu baribagirwa bageze ku kigero cy'uko basuzugura Imana, bakumva ko itagishoboye. Abantu baribagiwe ku buryo icyo bari kuyitura ni ukubihemo no kugambana. Yewe nshuti yanjye, niba utsinzwe n'iri jambo ukaba uri kumva waribagiwe, saba Imana imbabazi. Vuga ngo Mana mbabarira nkugarutseho, mbabarira Mana nkugarutseho. Witambuka, wigende utabyanditse, wigende utabivuze, nushaka kubyandika muri komantere, uvuge ngo Mana nkugarutseho, ndashaka kugarukaho, ndashaka kugarukaho, ndashaka kugarukaho. Birantangaza cyane abitiriwe izina ry'Imana bamwe bari gusebya uyu murimo, ariko reka nkubwira nshuti yanjye, nubwo bimeze bityo haracyari ibyiringiro, nubwo bimeze bityo haracyari Imana igitabara abantu bayo, nubwo bimeze bityo haracyari Imana igitumenya ikabana natwe no mu gihe cy'amakuba. Mu ijuru hari Imana igibana natwe abantu badutaye. Mu ijuru hari Imana igibana natwe ibiganza by'abantu byaturekuye, Imana ikadufata. Mu ijuru hari Imana igiduhoza amarira muri cya gihe abandi batubambira amagambo. Haleluya, haleluya. Mu ijuru hari Imana igitabara umuntu ku munota wa nyuma. Mu ijuru hari Imana igihoza amarira udafite uwaguhoza. Mu ijuru hari Imana igirwana urugamba amaboko y'abantu yakurekuye, abantu bagutaye yo ikagutora. Mu ijuru hari Imana igirwana intambara igakuraho igisuzuguriro. Mu ijuru hari Imana ijya ikora no mu gihe abantu batabona ko gukora guhari. Yikomezeho, nari mpanuye muri kano kanya ngo Imana igiye kugushyira mu kinyita. Wabyemera nshuti yanjye? Wabyakira? Haleluya. Wabyemera ko Imana igiye kugushyira mu kinyita? Hari abakobwa, hari abasore Imana igiye gushyira mu kinyita, hari abantu bizeye Imana, Imana igiye gushyira mu kinyita. Ibyago n'amakuba bizaza, kuko ijambo ryamenye ngo amakuba n'ibyago ku mukiranutse ni byinshi, ariko Uwiteka ajya muramira muri byose. Ndanezerewe, ndanezerewe rukundo. Haleluya. Amakuba, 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 amakuba n'ibyago ku mukiranutsi ni byinshi. Bisobanuye ngo ni byinshi, bisobanuye ngo ni byinshi, ariko Uwiteka ajya muramira muri byose. Muri kino gihe Imana imfashe igushyire mu kinyita, mu kinyita cy'umwambaro. Imana iguhishe ibyago n'amakuba, Imana iguhishe. Natunguwe cyane aya magambo ndimo ndayasoma. Ezekiyeli Imana amubwira ati uzafate kimwe kimwe cya gatatu ugishyire mu kinyita cy'umwambaro wawe. Aha hantu ndimo ndasomira ijambo naritekerejeho cyane, ndavuga uti nkwiriye kukubwira nshuti yanjye, nkwiriye kukumenyesha kuko Uwiteka agushyire mu kinyita, agushyire mu kinyita cy'umwambaro, aguhishe ibyago n'amakuba, aguhishe mu ntambara waba uri gucamo, makuba ari gucamo, mu bikugerageza waba uri gucamo, mu bikurije waba uri gucamo muri iyi minsi. Imana iguhishe, kandi nimara kuguhisha ibyago n'amakuba ntabwo bizigira bikugeraho. Kimwe mu kintu nabwira abantu nuko muri iyi minsi
mukwiriye kwizera Kristo, mukwiriye kwikomeza kuri Kristo, mukwiriye kwegera Imana kurusha uko mwayegeraga cyane. Kuko iyo turi mu bihe nk'ibi, murabona zimwe mu nsengero zituruje ibisabwa zirahagaritse, ikindi harimo n'izifunze nzafunzwe burundu. Ariko icyo nabwira abakristo ni ugukomeza mukegera Imana, ni ugukomeza mukagira ubumwe n'Imana, mukagerageza kugirana ubusabane n'Imana. Kuko insengero zifunze nizubatswe n'abana b'abantu, ariko umutima wawe uracyafite uburenganzira bwo kwegera Imana, uracyafite umugambi wo kuba wakegerana n'Imana, Imana ikakugirira neza. Biratubwiye ngo izaturokora ibyago bitandatu ndetse birindwi, kandi nta kibi kizatuzaho. Niko ijambo ry'Imana ryatubwiye muri Yobu, niko yanditse amagambo aravuga ngo Imana izaturokora ibyago bitandatu ndetse birindwi mu gice cya gatanu. Nawe rero ndashaka kugira ngo umenyeshe ko muri iki gihe turimo turabwira Imana kugira ngo isibure amariba, nawe ndagira ngo iriba ryo kugira ngo Imana yongere ishyire ubyutse mu mutima wawe, Imana yongere ishyire ubyutse mu buzima bwawe, Imana yongere ishyire ubyutse mu mibereho yawe. Muri aya masengesho, muri aka kanya, ndashaka kugira ngo ngusengere Imana, ndashaka kugira ngo nkwingingire Imana. Kandi niba ugize ikivuzo cyiza, niba ugize umwanya mwiza, ndagira ngo dusengane ubwire Imana kugira ngo ibigukure mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Reka dusengane Imana. Mana turagushimiye, turaguhimbaje, waraturinze mu misozi yatambutse, waraturwaniriye. Ariko tugize amahirwe, tugize akanya keza ko kuvuga gukomera kwawe. Sengeye uyu muntu wese wumvisha ubutumwa, sengeye umuntu wese wakiriye iyi message, sengeye umuntu wese wakiriye aya magambo kugira ngo umugirire neza, kugira ngo umwiteho, kugira ngo umurwanirire. Ikintu cyose cyarwanya umugambi wawe kiburizwemo. Data, uhishe aba bantu, wongere usibure iriba ryo gukiranuka, wongere usibe iriba ry'uburinzi muri aya masengesho mwami. Usibure iriba ku muntu wese uneza amatwi, usibure iriba ryo kongera kubana na, ryo kongera gusenga, ryo kongera kwirinda, ryo kongera ukugira urukundo mu bantu. Ibyo Satani yasibye turabyirukanye ku buzima bw'abantu mu izina rya Yesu. Uhereye aka kanya imbaraga yose yaboha ubuzima bwawe, uhereye aka kanya ikintu cyose cyarwanya umugambi Imana kiburizwemo mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Imbaraga yose yakurwanya, imbaraga yose yakunaniza, imbaraga yose yagutesha umutwe, turayirukanye mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Niwakira muri uwo mutima Imana iguhaye, niwakire imbaraga mu izina rya Yesu, niwakire kurindwa muri iyi minsi iruhije, niwakire kugubwa neza muri iki gihe, niwakire kongera kugirana n'Imana mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Imana iguhe umugisha, kandi wizere ko Imana izakurokora. Kandi ndagira ngo umenyeshe ko niba unyuzwe no kumva ubutumwa, ubusangize abandi. N'ubwimenyetso by'ibihe Imana igushyire mu kinyita muri iyi minsi insengero zifunze, muri iyi minsi abantu basubiye inyuma, muri iyi minsi abantu bari gukora ibyaha, muri iyi minsi abantu badashaka kumva Imana, wowe Imana igushyire mu kinyita. Iyo tuvuga mu kinyita na maraso ya Kristo, uburinzi bw'Imana bugomba kuba ku buzima bwawe.